Igitondo cyiza kuri mwese bakunzi bacu, ntabwo ari navugaga zana twinywera igikoma ni hahandi. Unanutse ntacyo. Mukijyane mu nda sha. Ariko sha, uwapfuye yihuse sha, Covid yatumye tumenya ibyo ari byo sha. Abakunzi bacu. Ababyeyi n'abana bari baratuboneranye tutazi ibyo. Reka genda areba niba uzi igikoma kinywebwa se. Abagabo twari twaragize sumuni tunywe igikoma ayo. Covid ngo yaraje, abagabo bashoka igikoma. Ibintu biriho hano hantu. Bakinywa babana, babaga bafite appétit hatari hatari. Ibintu biriho. Vuba vuba. Gira nawe. Cyane, reka icyacu turagitwara mu Ngo uri bukane akanyenyeri ngo turye amandazi, turajya dushoje. Cyangwa twandikira ndetse n'ubutumwa wihuta ntawe. Ahita ndege ngo guta abana bayo. Abakunzi Ariko bacu. reka mbabwize ukuri, ibintu biriho, reka mbabwize ukuri, kandi atari umwaga urugo uko bwisasira batanu. Arababwiye ngo gutanga ntabwo ari ugusagura, gutanga no kwigomwa. Tuzi ngo bita mucambuzi gaterega. Mucambuzi kuri Nawe yariteretse kuri Mucambuzi TV. We nawe nubwo ni mukada bamanuka amakuru yabuze n'ayagaze yabuze kumenyeza. Kandi mbona ntazi ibyawe rwose. Reka reka ntacyo. Ubwo se muramutse mute bavandimwe Muramutse bacu? mute mwebwe, muduhe ikaze, mukande like, muduhe na message tuzisome, ubundi tumanuke mu makuru. Tugiye kumanuka mu makuru y'umubosi we wahoraga atoteza umukozi, umukozi agenda arabyakira. Arabyakira. Yiga kubana nabyo. Rimwe rero aramutonga, aravuga ati: "Se bose warangije kuntonganya, nkomeza akazi cyangwa wanyirukanye?" Cyane. Bose vuga y'ikintu ati: "Nakwirukanye." Bana bahuye asohoka, ageze ku irembo baramubwira ati: "Ya masane na bya bikombe by'amadongo byagiye bimenagurika, ntabwo nabigurishije, nta n'ibyo njyanye, nabishyize mara mu mufuka mu nguni, ugende uhere." Ubwo rero message turazisoma, ndabona zatangiye kuza, bati igikombe APR iragitwara, abandi bati Rayon Sport iragitwara. Oya, oya se ndamaye nka data we. Izi message nimuzandike ku bwinshi, ndaje nzisome nivuye inyuma, tuganire ubundi hashye hashye hashye. Kamare nange kano kaniki ku bashuti banjye bavuga bati kambari rwose we na misani. Ora ni muwe hariya Cameroon imeze bite? Ova ova yanyambwira ko adutega amatwi kandi Odette Zambia. Ameze neza cyane Odette. Nibarambe kandi barambire kubona ibyiza, mwese mudukurikiye, amahoro y'Imana abane namwe. Yaba Samu Mendezi kabisa, ako kagoma ni sawa. Asante sana Samu Mendezi kabisa, urumva ko hari abantu baba badukurikiye bari hirya no hino. Wabambutse aho Mendezi nawe ku makuru y'Iburayi bameze neza. Abafashe impande zose, Arsenal yongeye gutsikira. Ubwo abakunzi ba Arsenal nizere ko bakinywereye aho. Ihora ngo Twebwe turashyira amagambo. Aka turashyiramo ibikoresho by'ibyo hanze hakose. Studio meze mute? Yitwa Siridio, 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 tumeze neza cyane. Turashimira Imana. Imana. Ntuzifuze ikintu wabasha kwigurira. Cyane, karamanuka ibibazo bigahita bijyana nako ngo hu no mu nda ngo va. Umuntu nta n'ikibazo kuko bitaraza, nta muntu uvuga ko amaraso ari bizima. Oya, twari twarigize abahatari, umuntu abyukira Ariko ni gute ibintu byose biryohera mu biharira abana kandi abana nta kazi bafite? Yawurute ngo ni iy'abana, biswi nziza ngo ni iy'abana. Biriya bintu mwe nta kintu mwumvamo. Ka ice cream ngo ni ak'abana. Ngo ni Abo ak'abana. bana bafite akazi, byabaye iby'ababyeyi babo bagashyira amabere yabo bakita kuri abana. Igitego ibyaha. Kera habaga ikintu bita ku rusambu, ngo nta mugore waryaga ihene, abandi basigaye bagira zimba. Ubu byari kugira ngo babimbe, byari ubusambo. Mutubwire mwe mudukurikiye, mutubwire, wari uzi ko umugore yarya ihene? Yego ra. None ubu ni shuwadiri Umukobwa na zingaro. mu kabari abanza kubaza niba hari ihene. Aha no mu rugo akagura agafata mbere y'ijisho. Cyaki oya, genda. None rero batwangana n'abadukurikira harimo n'abisilamu, bamenye ko na biriya bikoresho, ririya tungo, abisilamu twihangana tubisebwe, tuba turi kwigana n'abanyamakuru. N'amatwi ngo basigaye barya na gahunda zo mu nzu, ubundi ngo ntabwo Oya, baryaga. Oya, Bivuze ngo wa muntu watubwiye ngo ni muwe muri kamera watubwiye ngo ipusi muri kamera ni itungo risanzwe, imbarabara ngo ni inyama isanzwe, umushogoro ngo ni imboga zisanzwe, bivuze ngo byose biterwa n'ingene tuba twifitiye, utabitekereje byose wabirya. Ntimugatoranye sha, mujye mu nda. So ubwo rero hagati aho tuvuga nyine Tuza TV. Nyine rero tuvuge na publicité, ubundi tugaruke mu Musabire abantu dukurikiye bakore subscribe, ni impamo. Barabimenye ko ibiganza bidatanga bitakira, baza kumenya ko kiba dusabwa ari amaboko yabo. Nibadufashe mukabyara bagahora ni byiza, amahoro n'amahirwe. Aga gutanga ntabwo ari ugusagura. Oya. Gutanga ni ukwigomwa, gutanga ni umutima. Ubu se uko turi murabona? N'uriya mubyeyi wazanye icyo bita gira inka munyarwanda, ntabwo ari uko ifamu ye yuzuye. Ntabwo ari uko ifamu yari yuzuye. Iyo aguhaye inka aba yabuze ikindi cyangwa nk'ishimwe akaba kizagukamira, kandi buri rugo rwatunze inka ntirubura igisheshe. Yango ararimbye ngo ingabire Imana yahaye u Rwanda, ibihugu by'amahanga byararondogoye, oya bikubarira imyaka nkaho bayiguhaye. Yego, ako ni agakoma kari mu kazi. Abanyarwanda twese turi inyuma yawe. Yego we, u Rwanda ruzira kunyishe umwaga. Nyambi itatsi iraba. Si barimo ako kantu karufure, u Rwanda ruzira umwaga. Abaturage bawe twese Nkomere tukuri yombi. inyuma. Aka karufure karimo ukavuga. Ukikarame nanone nzahora nkwira. Ka karufure karimo ariko kambugira u Rwanda rufite imyato, u Rwanda ruzira umwaga. Batanga We. konke. Uwapfuye arihuse.